Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi turabashuhuje. Kuri uyu munsi muri kumwe na Primitive Mukarwego muri studio ya radiyo inkingi i Buruseli. Kuri uyu munsi tukaba dufite abashyitsi baza kutuganirira, baza kubaganirira mwese. Akaba ari abakomiseri babiri ba FDI inkingi, hakaba harimo Bwana Rumagihwa Jean Baptiste, mwaramutseho. Mwaramutse Primitive. Hakaba kandi na komiseri Mukakinani Naomi. Mukakinani muraho? Uraho Primitive. Dufite kandi n'undi munyamakuru Niyibizi Michel uri budufashe muri iki kiganiro. Michel Niyibizi, mwaramutse? Noneho n'umwanya wo kuramutsa abatega amatwi radiyo inkingi. Nanjye rero wateguye iki kiganiro ni ngewe Primitive Mukarwego, musanzwe munyumva kuri radiyo inkingi. Uyu munsi rero hari ibibazo byinshi bikunze kumvikana mu Rwanda. Tukaba twabonye abantu b'inararibonye bari budufashe gusobanukirwa cyane ku kibazo cy'ubudehe. Ikibazo cy'ubudehe cyakunze kuzamura ibibazo byinshi, abanyamakuru benshi bagiye babyandikaho bavuga ko gikunze kuzamo ruswa, ko abantu babudehe ababukeneye atari bo bugerwaho. Tukaba rero dushaka mbese kumva ubudehe ni iki, wese ubudehe bwahozeho ku iriya repubulika iriho ivuga ko ari agashya yazanye. Ese kera mu gihe cyacu cyangwa se mu gihe cya repubulika banje ubudehe bwakorwaga gute? Ese ubu ngubu iriya leta ifite iyihe nyungu muri buriya budehe? Hari ibibazo byinshi ubwo turi bugerageze gusobanura. Ubwo nkaba ngira ngo mpere Magihwa adusobanurire neza. Urakoze cyane Primitive. Ndagira ngo mbere yuko dukomeza nsuhuze abumva radiyo inkingi bose, abadukurikira kuri uyu munsi n'abazadukurikira mu minsi iri imbere, nkaba bose mbasuhuje. Uravuze uti ikibazo cy'ubudehe, amateka n'uko byakorwaga n'ibindi. Ubu ngubu leta ya FPR ubudehe yabushyize muri gahunda yayo mu kintu ikoresha, ariko tugiye inyuma mu mateka, ubudehe uko bwakoreshwaga ntago leta cyangwa ubutegetsi bwabyinjiragamo. Ubudehe bwabaga ari umuturage avuga ati mfite imirimo indemereye, mfite ibikorwa nshaka kwihutisha, bikeneye ingufu, bikeneye abantu benshi kugira ngo birangire vuba. Ibyo bikorwa twavuga nko guhinga, ibintu bijyanye n'ubuhinzi, kubaka amazu n'ibindi. Urumva nk'umuntu ufite umurima ashaka gutera amasaka, guhinga ibishyimbo, akagira ngo umurima aho kugira ngo azamare amezi 3 awuhinga, akenga inzoga, agatumiza abantu ku murenge ati nyamuneka muzaze mu ntera inkunga. Ubwo mu turere tumwe hari naho batekaga ibiribwa, hanyuma abantu bakaza bagahinga, bamara guhinga izo nzoga, ibinyobwa bakabisangira. Urumva ko ariko icyangombwa bashaka kugera kuri icyo gikorwa uwo muturage, uwo muva yabatumiriye. Urumva ko rero byari ibintu byo gufashanya cyane kugira ngo biteze imbere, ariko nta kaboko leta yabaga ibifitemo. Ubu ngubu rero bifite indi sura, ni isura ko leta yagiye hariya iravuga iti ibi bintu tugiye kubyita ubudehe, tugiye gucamo abantu ibice, hanyuma babiha gahunda yabyo. Reka mbe ndijya wenda turajya ubwo ndetse aho urakoze. Mbere yo guhagarika nagira ngo wenda sindi turi kumwe yagira icyo twunganiraho. None se kuki leta yaciyemo ibice abantu? Umugambi w'iriya leta ni uwuhe kugira ngo buriya budehe? Buri umuntu yavuga ko umugambi ifite ari uwuhe, cyangwa itangira kiriya kintu cy'ubudehe cyo gucamwa abantu ibice ni yari igamije iki? Kuri iki kibazo cya kabiri ndetse n'icya mbere kijyanye n'amateka y'ubudehe, navuga ko muri rusange ubudehe bwa kera bwari bugamije kugira ngo abaturage bafatanye, donc byatumaga abaturage bafata
mu gufatanya kwabo byongeraga n'ubufatanyaga bagasangira, byabaga ari nk'igihango, umuntu yumvaga ko afite icyo agomba undi, bigatuma bahora bari hamwe. Ariko nk'uko ubibajije uti ese ubu ngubu inyungu leta yaba ifite muri ibyo bita ubudehe ni iki? Mugenzi wanjye amaze kubivuga, ubudehe ni uburyo bashyizeho bwo kugira ngo bange, urebye ni nka uburyo buri muturage ashobora ububasha buguzi afite kugira ngo abashe kuba kuri marishe hari ibintu ashaka gukora. Ibyo rero iyo urebye isanga uko bagiye babicamo, turazonda kubisubiramo, ntabwo bifitiye inyungu abaturage, ahubwo ni uburyo leta yifashishije kugira ngo yerekane ku rwego rw'amahanga rwanya ubukene, cyane cyane ko turi bubone ko itekinika abakene bakabagira bake kandi ari benshi cyane. Ikindi cya kabiri navuga ni uko muri uko kuntu kugira ngo bashyire abantu mu bice by'ubudehe, bagira ngo leta muri abo bantu bakeya iyise abakene, amahanga akabona ko igihugu gikize kimeze neza. Harimo nuko nanone leta mubo igomba gufasha, ibyo turabizi ntabwo ari igitangaza, ntabwo leta ya FPR igaragara yuko muri uko gutekinika imibare twakigomba kwitaho. Numva ari ibyo bibiri binavuga. Reka nanjye ngaho Michel, ndabona ushaka kufite ikibazo, ngaho nawe gira icyo wongeraho. Urakoze cyane. Ndagira ngo mbere yuko nyine tugaruka ku cyo FPR igamije yishyiraho ubudehe, nagira ngo mbaze Rumagiwa, kuko yatubwiye ku mateka y'ubudehe, niba ibyakorwaga mu budehe bwa kera ubu ngubu bikibaho cyangwa se niba byaraciwe. Ikindi wenda baze kwarira ni FPR ko ubudehe isa nkaho yabugize igikoresho cya politike. Ese ku mahanga hari ubwo hari indonke, uretse yo kugaragara neza, hari indi ndonke FPR ikuramo nk'ibijyanye n'amafaranga? Reka ngerageze gusubiza icyo kibazo cyawe. Uravuga uti ese hari ibigikorwa cyangwa hari ibyavuyeho duhereye ku byakorwaga mu gihe cya kera? Ubundi bagira gutya bati mu mudugudu runaka bakora inama bareba ati ese hari abaturage cyangwa se hari umushinga runaka ukenewe kugeza amazi hariya, kubakira kanaka, ibi n'ibi. Noneho yenda bakaba batoranyamo umuntu ubikeneye cyane, bati reka tugufashe tukubakira inzu. Aho ndumva bijya guhura na bimwe twahoze tuvuga mbere, aho umuturage uvuga yiyengeraga inzoga akatira abantu bakamufasha. Aha naho twabijyana muri ubwo buryo, nuko hano aha ni inama y'umudugudu, ntabwo ari umuturage ku giti cye. Urumva rero muri iyo nama hari ubwo bahitamo kanaka kandi atiriwe yenda byari bibereye. Ibyo hari amakuru menshi tubifiteho, hari ibiganiro byinshi byagiye binyura ku maradiyo bavuga bati muri iyo nama y'umudugudu banshyize muri iki cyiciro, banyemereye kuzamfasha iki gihe n'iki, hashira nk'ibyumweru bibiri agasanga cya cyiciro bacyumvanye bamushyize ahandi, bati nta bufasha ugikeneye. Murumva ko bisa nkaho bigihari ariko birimo akandi kaboko. Hari uwavuze ati tekinika, ndumva ya tekinika rikunze kuvugwa n'aha ngaha rwose rigaragaramo cyane. Urumva uti noneho ikibazo cya kabiri, uti ese hari indonke leta ya FPR ikuramo? Mu bintu bya FPR byose gikora uzarebe neza, iragenda igapanga ibintu kugira ngo bigaragare neza, bati uyu ni umushinga uzazamura abaturage, nyamuneka mwadufasha. Imishinga ijyanye n'ubudehe hari myinshi leta ibonamo amafaranga, imfashanyo, ariko rero ikibazo ni uko za mfashanyo ntabwo zigera ku muturage.
muri iryo tekinika twavuze, muri ibyo byiciro twavugiye na turi bushyira tubabwire kimwe ku kindi, niho usanga uwari ugombye kubona iyo mfashanyo bayigeneye ubundi, usanga rero uwo yagombaga kugeraho si bigezeho. Aho rero ya ndonke igaruka mu maboko ya leta aho kugira ngo igere ku muturage yarigenewe wari uyikeneye. nibyo koko ntaguciye mu ijambo, ibyo uvuga nibyo. Hari ibintu byakunze guhita mu binyamakuru byinshi, abantu benshi wenda muraza kutubwira biriya bice by'ubudehe bari kuvuga yuko ngo ibintu bari barabageneye, hariho nk'abageneraga udufaranga bagomba kubona buri kwezi, ahubwo bakanadukataho ntibatubone. None se kuba barabageneye nk'ayo mafaranga nk'uko babivugaga ajya hehe? Ajya muri abo bakozi bo hejuru cyangwa se mu bandi bo hejuru bo muri leta, ba baturage bari bayakeneye ntabagereho? Nibyo uvuga nibyo koko. Aha nagira ngo yenda duse naho tubyinjiramo neza. Iyi gahunda ukuri kwayo ni ukuhe? Baravuga bati yari igenewe kugira ngo izamure imibereho myiza y'abaturage n'ubukungu bwabo bumere neza, ubuvuzi bwiza, uburezi, amashuri, imiturire myiza, kwihaza mu biribwa n'ibindi. Ariko nyine nk'uko bimwe tumaze kubinyuramo buhoro buhoro, ukuri ni ukuhe muri ibi byose? Usanga ahubwo ukuri ari ukunyunyuza abafite dukeya, ahubwo abafite byinshi bikabagarukira. Urumva? Ugasanga bati uri mu cyiciro kimwe na kanaka, icyo cyiciro ugasanga umuntu wifite n'umukene babihuriyemo. Ubwo ni ukuvuga ngo bazatanga mituweli imwe, bazatanga amafaranga y'ishuri ya leta hamwe igihe bibaye ngombwa, niba ufite umwana ugiye mu ishuri. Ubwo hari izindi za gahunda zagira inka umukene yagombye kubona, niba bagushyize mu cyiciro kitari icyawe ntuzayibona, n'ibindi, imisoro y'ubutaka n'ibindi. Ubwo rero naho usanga bavuga bati, imvugo yateye muri kiriya gihugu, bati icyiciro cya mbere kiragurwa. Ni ukuvuga ngo iki cya kindi cya mbere ubu ngubu nicyo kirimo abantu bagombye gufashwa. Ugasanga umuntu atanze icyo twakwita ruswa se cyangwa akandi kantu, bakamushyira muri icyo cyiciro kandi kitagombye kubi. Ugasanga ahubwo wa wundi cyari kigenewe bamuzamuye mu cyiciro cy'abakize. Aho rero ya mvugo icyiciro cya mbere kigurwa ni rya tekinika, ni ya ruswa, ni ya manyanga. Ugasanga uwifite atanze akantu bamushyize mu cyiciro cy'abakene, bagiye kumufasha kandi asanzwe yifite. Urumva ibyo bintu rero ni akaduruvayo, ni ugukenesha abantu. Umutindi akabanya kujya, umukire agakomeza kubona ibya mirenge. Ubwo nabandekeye wenda abandi bafite icyo babivugaho. Sinzi mbere yuko dukomeza, sinzi niba Michel hari ikindi kibazo cyangwa icyo ashaka kongeraho. Ubwo niba ntacyo yambwira. Urakoze Primitive, ngira ngo Rumagiwa ibyo amaze kuvuga birumvikana, ariko rero byaba byiza wenda kugira ngo dufashe abadukurikira gukurikira neza ikiganiro, nagira ngo Rumagiwa afatanyije na Naomi badusobanurire muri make ibyiciro by'ubudehe, hanyuma tuze gukomeza. Murakoze. Ibyiciro by'ubudehe, mbega dusubiye inyuma gatoya, ubudehe batangiye kubishyira mu bikorwa mu 2001. Icyo gihe ibyiciro by'ubudehe byari bigabanyijemo ibice bigera kuri 6. Hanyuma ariko baza kubihindura mu 2014. Icyo gihe cya mbere rero guhera mu 2001 kugeza mu 2013, mbere y'uko babihindura,
byari bifite amazina bakwita amatindi nyakujya, abatindi, abakene bifashije, abakungu, biravangavanze ntibyumvikana. Navuze ngo umutindi n'umutindi nyakujya, ubwo se bitangira he bikarangira he? Abakene n'abakene bifashije bitangira he bikarangira he? Abakungu n'abakene, ibintu urumva ko ubwabyo nanjye ubwanjye ndumva bidafututse. Sinzi rero niba umuturage nyakujya yakwibonamo muri ibyo bintu. Naho rero baheraga yenda bati wowe tukugize umutindi, wowe tukugize umutindi nyakujya, kubera ko nta mibare ifatika wahereyeho. Mbwira nawe umuturage azibonamo gute, azamenya aho ahereye gute? Urumva ko bizamwivangana mu mutwe we, hanyuma ubifitemo inyungu navuga ariyo ya leta na FPR yayo, bagakora ibyo bishakiye. Nyuma yaho ubanza barasanze ibyo bintu bigayitse, uretse no kugayika bitumvikana, kuko abantu benshi binumbiraga n'ayo mazina asebanya arimo ibitutsi n'iki. Noneho batireka amazina tuyakureho n'ibyiciro umubare tuwugabanye, bagira ibyiciro bine gusa, ubwo icya mbere, icya kabiri, icya gatatu n'icya kane. Aho ngaho mu cyiciro cya mbere baheraga ku bintu nko kuvuga ngo umuryango ubona amafunguro yugoye, umuryango udafite inzu, umuryango udafite amikoro yo gukodesha inzu n'ibindi. Aho urumva niho bashyiraga abantu b'abakene cyane, bakwitwa ko bagombye kuzafashwa. Cya kabiri bagashyiramo abantu bavuga bati umuryango ubona amafunguro bitawugoye, umuryango ubona ibikoresho bimwe by'ibanze biwugoye buhoro, isabune, imyenda yo kwambara n'ibindi. Bakongera bati umuryango ukunze kubona ibikorwa, imirimo yo gukora, ariko iyo mirimo ngo idatanga imibereho irambye. Murumva nabyo bintu nabyo ubwabyo ntibyumvikana. Icyo birambye kandi bitanga imibereho irambye mu bukire, ubukire n'ubukire buciriritse. Aho yumvire. Noneho icyiciro cya kane kikaza kirimo abantu bafite amahitamo mu mibereho yabo. Ubwo twavuga mbega abakize cyane bafite ubushobozi mbega mu mibereho yabo bihitiramo ntawo bahitiramo. Ibyo nibyo navuga ibice by'ubudehe mu gihe cyo guhera mu 2001 kugeza mu 2013, hanyuma no guhera muri 2014 kugeza kuri uyu munsi. Nabyo ariko ngo bagiye kubihindura. Ubwo reka mbe ndeke aho muri ibyo byiciro nabyo cyane cyane byo guhera mu 2014 kugeza mu 2019, ibyo byiciro bigiye bifite umubare ibyo twakwita ijanisha mu baturage. Ubwo yenda turi bubigarukireho, reka nzimba mu magambo. Mwakoze. Urakoze bwana Rumagihwa, ariko mbere yenda yo guha ijambo Madamu Mukakinani nawe adusobanurire, ngewe nagira ngo ngaruke kuri aya mazina wavugaga ngo abatindi nyakujya, harabona ujya numva bavuga ngo nabahanya, ngo nabakene n'iki. Kumva bagushyize muri icyo cyiciro ntabwo bishobora gupfobya umuntu, ngo wumve no mu mutwe wawe hari nta kintu ushoboye, kuko hari ibintu burya bikora ku muntu mu mutwe no mu myumvire ye, noneho bikagenda. Kandi wenda umuntu yarashoboye wenda no kugira ikintu akora, ariko akumva kubera ko bavuze ko ndi umukene, ndi umutindi nyakujya, nuvuga ko ntacyo nshoboye. Ingaruka ku myitwarire. Ibibazo cyawe ni cyiza rwose, kirumvikana. Urumva nawe ubwawe cyangwa se nanjye n'undi wese, tekereza umuntu akwitse ngo ubugirigi, umutindi, urumanya n'ibindi. Ni ukuvuga ngo uhuye n'abantu, ndumva ahubwo utanatinyuka kuvuga uti ngewe ndi muri cya cyiciro cyitwa abadirigi cyangwa abahanya. Nibyo twavuze gucamo abantu ibice, bamwe ukabagira ibyo twakwita, simbizi mu kinyarwanda, dezentushabure, babandi muri za kaste zimwe zo hasi rwose, bantu nyine buri wese
bagombye kwirindwa. Urumva baba babashyize nko kubitarura bati bariya n'abagirigi n'abahanya n'iki byose. Urumva umuntu bashyize muri icyo cyiciro mu mutwe we uko yiyumva ese yumva hari aho ahuriye n'undi muntu. Urumva rero ni ukumucisha bugufi kugira ngo aho uri hose ntuzazamure n'umutwe. Ibyo bintu rero ndumva byagira ingaruka mbi ari kuri uwo muntu, ari ku muryango we, ari no ku bana bazamuturukaho. Umwana uzavuga ati ngiye mvuka mu muryango w'abagirigi w'abahanya w'iki, ibyo bintu urumva yatinyuka kubivuga muri bagenzi be, nta shema byamuhesha, ahubwo ni ikimwaro mu bandi. Urakoze. hari igihugu kibamo abantu bameze cyangwa mu Buhindi hari abantu nk'uko wari bivuze mu Gifaransa bita ngo intouchable. Hari nk'ibintu umuntu agenda asoma nko mu mateka yabo, usanga nk'abantu bavutse muri icyo gice bita intouchable, kugira ngo umutwe wabo bazavemo bumve ko abana nabo bagomba kwiga, bumve ko bagomba gushaka akazi nk'abandi, birabagora cyane. Niyo mpamvu navugaga nse mu Banyarwanda naho ntabwo nk'uko wari umaze kubivuga ko bishobora kugora abantu, nk'umwana akajya avuga ati ngiye mvuka mu batindi mu bahanya, akumva ko no kwiga atashobora kubigeraho ngo abe yatera imbere. Nkumva rero ari ibintu byo gusubiza ahubwo abaturage inyuma, bituma abantu koko bamwe bazajya bumva bari mu gice cyo hasi, abandi bakumva ni mu gice cy'abakire. nkaba numva atari ntabwo ngiye mbyumva neza impamvu leta ishyiraho nk'ibyo bintu. Ndashaka kukunganira kuri biriya bice by'ubudehe wabivuze mu magambo, ariko nagira ngo wenda twongere turebe ukurikije umubare w'Abanyarwanda. Kiriya gice cya mbere cy'ubudehe wavuze kirimo abantu bo mu miryango itifashije namba, badafite aho baba, badafite imibereho ihagije. Icyo gice cya mbere bagishyizemo abantu, ndavuga imibare globale 15%. Mwese murabizi, muzi Abanyarwanda ubukene bafite, kubona wavuga ko Abanyarwanda 15% ko Abanyarwanda batuye kiriya gihugu aribo bakennye, aribo bakeneye ubufasha, kuko ndabyongeraho ko bariho mu cyiciro cya mbere nibo bonyine bemerewe ubufasha bwo kurihirwa mitiweli, kuvuzwa n'ibindi. Abo bantu rero murumva ko ni bakeya, kuko nkuko nabivuze hejuru, hari impamvu zo kugira ngo leta idafasha benshi byatumye uriya mubare bawugira mutoya. Igice cya kabiri nacyo kigizwe n'abantu ngo bashobora kubona aho baba ariko badafite imirimo ku buryo buhoraho. Icyo gice nacyo kirimo abantu bageze kuri 30%. Nabo murumva ko ibyo ari byose buryo umuntu afite ahaba adafite ikimutunga buri munsi, uwo muntu nta kuntu bavuga ko atari umukene. Nawe umunsi umwe cyangwa ukurikiyeho abakeneye ubufasha. Abo rero mu ngamba zafashwe bo ntago bagomba gufashwa. Igice cya gatatu ni igice cy'abantu bafite imirimo, n'abahinzi bashobora gusigariza amasuko, abo nabo n'abafite inganda ntoya. Abo rero murumva ko mu by'ukuri abantu ibihe bigenda neza ntabwo bagombye gukenera ubufasha, ubwo babagize hafi ya 55%. Ubwo kandi muri abo ngabo tuvuga ntarajye hejuru, harimo abantu ndabitindaho cyane kuko ni ingero dusanzwe tuzi. Harimo abarimu, harimo abandi bakozi ba leta, abaganga, mbese muri rusange bakozi ba leta. Aha ndabivuga ndabitindaho kubera ko muzi ubuzima bw'umwarimu uhembwa 40,000, iyo ari kumwe n'umukozi wa leta uhembwa 300,450, memba hari n'abageze hari kuri za miliyoni. Ukumva ko abantu bashyirwa mu cyiciro kimwe bakafatwa kimwe. Ndavuga mu bijyanye nk'ibyo bagomba leta nk'imisoro, iki byose murumva ko abantu hari abaharenganira. Ubwo rero ngo hari n'ikindi gice cya nyuma kigizwe n'abantu batarenze 50,000 by'Abanyarwanda, ubwo bavuze ko ari 0,5. Abo rero nibo bavuga ko ari abakora ubucuruzi buhambaye, abakora mu mishinga nk'abakorera biriya bigo mpuzamahanga, n'abafite inganda zikomeye, mbese bariya twabonye mbese aribo basa naho aribo bari muri kiriya gihugu bakiyobora. Nubwo nagira ngo mvuge muri makeya ibijyanye n'ijanisha rijyanye n'ibyo byiciro by'ubudehe.
hanyuma ubwo icyo nkirangije wenda nahita njya ku kibazo cyo kuvuga ngo ese ubwo budehe ibyo bice bashyizemo ko tumaze kubona uko byashyizweho n'uburyo akenshi ubona ko bifite imbogamizi ku baturage. Iyi mbogamizi twavuga ni nk'izihe zikomeye zigaragarira abantu? Imbogamizi tuzi cyane ni imbogamizi zijyanye n'ubuzima bw'ibanze bw'umuntu wese. Aho ngaho twavuga nk'ubuvuzi. Iyo umuntu utangirwa mituweli wenyine ari umuntu wo muri kiriya gice cya mbere, abandi bose bagomba kwirwariza, kandi nanone abo bantu niyo baba batanga mituweli ubushobozi bafite butabakundira kwivuza uko bikwiye. Mwese murumva ikibazo aho kiri nuko abanyarwanda bashobora kwivuza ni bake cyane. Ikindi kibazo gikomereye abanyarwanda ni ikibazo kijyanye n'uburere bw'abana, ndavuga amashuri. Abana usanga nabwo harimo isumbana rikomeye, kuko hari nk'abana bo muri biriya byiciro bya mbere, abo ngabo cyane cyane kiriya icyiciro cya kabiri n'icya gatatu, abo banyeshuri ababyeyi babo ntabwo baba bafite ubushobozi buhagije bwo kubarihira amashuri y'abana, kandi nanone na leta nta kibishaka kubamarira. Ubwo rero tukabona yuko ibyo bice bagiye bari mu banyarwanda ntabwo ariko bagomba kubikora. Ubwo wenda mu gihe kiri buze turareba nka FDI uko tubibona nuko byagombye gukorwa kugira ngo buri munyarwanda wese agire amahirwe angana n'ay'abandi. urakoze madamu Mukakinani. Sinzi niba Michel hari ikibazo afite ashaka kubaza umwe muri mwebwe. Urakoze Primitive. Wenda nabanza kunganira Rumagiwana Naomi ku byo bamaze kuvuga, kuko ingaruka yindi mbona ikomeye cyane ni gucamo ibice abaturage ku buryo bumva ko abatari abanyarwanda ku buryo bumwe, ko badakoze umuryango w'abanyarwanda, ku buryo rero yongera n'ingaruka ikomeye cyane ku baturarwanda. Icya kabiri ni uko wenda ndagira ngo baze no kubisobanura gatoya n'ibijyanye n'abacitse ku icumu. Bavuga ko abacitse ku icumu bafite ibigo byihariye bibafasha, ndetse leta itangamo n'imisanzu, ndetse n'abantu ku giti cyabo. Ndabatanga urugero nk'ikigo cya FARG, ugasanga nabo kandi nabo babashyize mu byiciro ku buryo bafashwa. Wenda navuga kabiri, hari abafashwa muri bigo byihariye, hakaba none bakafashwa no muri leta mu byo bice by'ubudehe mu rwego rusange. Ubwo rero nk'uko Naomi yari abikomojeho, nagira ngo mbere y'uko wenda tugana ku musozo, kuko ndabona igihe wenda kirimo kugenda biterwa igihe kirimo gushira, nagira ngo batusobanurire ese FDI yo iratekereza iki kuba ubudehe ese bwagumaho uko buri, bwakosorwa gute, bwavaho burundu? Nkagira ngo dusobanurire muri make. Rumagi ubwo yadusobanurira icyo FDI bitekereza, ko ari umwe mu bakomiseri ba FDI hano mu Bubiligi. Ubwo bafite imigambi n'igenamigambi muri FDI, ubwo yatubwira icyo bitekerezaho. Murakoze kumbaza ikibazo, ariko nagira ngo yenda mbere yuko tukijyaho dushimangire bimwe mu bibazo n'imbogamizi ziri muri ibintu by'ubudehe. Nsubiye inyuma gato, ngenda mbabwire ko ubushakashatsi bw'ikigo cy'imiyoborere myiza mu Rwanda, kiriya bita ngo RGB cyangwa se Rwanda Governance Board, mu bushakashatsi bwacyo bwakozwe mu 2017 bavuga ko abantu barenze 50% b'abanyarwanda batishimiye uko ubudehe bukora n'ibyiciro abantu barimo. Urumva ko niba hari abantu barenze 50% batishimiye ibyo bintu, urumva ko ari ikibazo gikomeye cyane. Noneho tukaba tuzi tekinika ryo muri kiriya gihugu, abo 50% yenda nabashoboye kuvugisha
umutima wabo bakerura, abatareruye ni bangahe? ubwo urumva rero njye nawe ko bashobora kuba bageze no kuri 70% batishimiye biriya bintu. Umva rero ko ari ikintu gikomeye biriya bintu byo gucamo abantu ibice ari rwaserera. Uravuga uti Michel ati hari abantu bafashwa bacitswe ku icumu, abacitse ku icumu bakaba bafashwa nka kabiri. Birashoboka cyokora kuba abacitse ku icumu bafashwa, ibyo rwose ni byiza niba leta ibafasha. Ikibazo ni uko yabafasha gufasha umuntu wacitse ku icumu, ni byiza. Hari n'abandi tutavuga yenda ngo ntibacitse ku icumu cyangwa se bacitse ku bindi bintu, bakennye nyuma yabo bacitse ku icumu. None se uzajya gufasha umuntu kubera ko acitse ku icumu gusa? Wafasha umuntu kubera ko bikeneye? Mu gihugu hari abantu bakeneye ubufasha, ntabwo uzareba rero ngo kubera ko uriya atishoboye kubera ko yaracitse ku icumu we namufasha, uriya wundi simufashe. Ibyo nkumva ko ikibazo kiri mu miyoborere. Umuntu ukeneye ubufasha wese leta yagombye kumufasha, kuko ubukungu bw'igihugu ni ubwa buri wese. Bafashe abatishoboye bose ababikeneye. Nkaba rero igenda najya kuri icyo cya gatatu Michel abajije, navuga ati FDI yo ibona gute. Navuga intu uti ubudehe bwanozwa bwavaho byagenda gute. Kuri FDI ngewe turabona nta mpamvu habaho ubwo budehe. Twabonye ibisobanuro byinshi ko abanyarwanda batagomba gucibwamo ibice. Nta mpamvu rero yo gukomeza kubacamo ibice. Twavuga tuti ahubwo duhere nk'ukungero twagiye dutanga ubuvuzi, uburezi n'ibindi bijyanye n'ubukungu. Ubuvuzi leta nishyiraho amavuriro hafi ahantu hose, za centre de santé hafi ahantu hose, ishyiremo ikoresho. Abantu batishoboye bavurirwa ubuntu, kuko niba utishoboye ibyo byose ufite uburenganzira ku buzima, ufite uburenganzira kubaho, ninde se wundi wakurengera uretse leta? Leta rero nirengere utishoboye, ubwo buvuzi bugere kuri buri muntu wese utishoboye. Abishoboye niba bajya kwivuriza no hanze na hehe, ibyo birabareba, ariko wa wundi utishoboye leta igomba kumuvuza. Nkumva muri mu migambi yacu nka FDI ari aho tubiganisha. Uburezi ni kimwe urebye, guha abarimu ubushobozi ukabaha agaciro kabo, uburezi ukabuha ireme. Umwana w'umukene nubwo ari uw'umukene, niba dushoboye kureba minerivare, ariko ubona ari umwana ukeneye kwiga, ushaka kwiga kandi ubishoboye, ubwo kuki asigara inyuma? None nitukomeza gushyira imbere abakire gusa, abo bana bizagenda gute? Kubera akennye ntazige. Tukaba ko rero ahubwo muri FDI turavuga tuti kugeza ku myaka 19 amashuri yagombye kuba ibyo twakwita ubuntu, kandi bikaba obligatoire kuna bivuga mu Kinyarwanda. Tugiye rero umwana ubishoboye, ufite ubushobozi, ntago yagombye gukumirwa. Ubukungu n'ibindi, abaturage basubiza amasambu yabo, iriya misuru ngo niba utishoboye, udashoboye gusorera isambu, icyo gihe uzayigurisha. Namwe mwumve, niwivuje ntuje kwivuza, uzapfira aho uri, cyangwa se none mu bitaro ukivuza ugapfiramo, n'umurambo ntibazawugusubiza. Umwana ntagiye ku ishuri kandi yarabishoboye, uzahame iwanyu mu rugo ujye kuragira inka niba zihari, niba muzigira, nta nizo bakigira, nta nubwo zigomba kurajya hanze. Noneho ya sambu mwarimu utuyemo, nimba udashoboye kuyisorera uyigurisha, zagurwa nande? Zagurwa na wa wundi wifite. Ubwo ni ukuvuga ngo umukene nyakujya, ibintu byose bizajya mu maboko yande? Ya wa wundi
baturanye w'umukire wishoboye. Ikibazo ni uko uwo wishoboye ngo ni nawe usigaye ufasha, kubera ko niba yaratanze ikintu ruswa icyo bakamushyira mu cyiciro runaka, bazakomeza bamufashe kandi ari nawe ufite amikoro. Nabaho urugero, yenda ndimo kubatindira ariko ndeka mbaho urugero bw'ibyo numvise ejo bundi hano kuri interinete, ikiganiro mu Rwanda rwose muri Rusizi mu burengerazuba bw'igihugu, umuturage yaravuze ati, ibintu byaheze kuri radiyo BBC barimo kubaza abaturage, umuturage ati njyewe ndi mu cyiciro cya kabiri, umuturanyi duturanye ari mu cyiciro cya mbere kandi afite isambu irenze hegitari zirenze nk'eshatu. Ati njyewe rero kugira ngo mbeho njyewe ndagenda nkamuhingira ibivuyemo byose tukagabana. Andi wari mu cyiciro cya mbere, ndi mu cyiciro cya kabiri, afite isambu, afite ibintu, afite iki, aho kugira ngo mbeho ndagenda nkamuhingira twarangiza tukagabana. Iyumvire nawe, ubwo se ubwo budehe buzanira iki, bumariye iki wa muntu w'umukene? Reka ndekera ubwo n'abandi banyunganire. ntabwo ndi butinde cyane kuko ndumva ubivuze bihagije, gusa wenda icyo nakongeraho ni uko iyo urebye iyi politiki y'ubudehe, impamvu zayo izo leta yishingikirijeho na realite cyangwa ukuri kurimo, ubona ko ntabwo ari ishakira abanyarwanda ibyiza. Akaba ariyo mpamvu tubona yuko yagombye tuvaho cyangwa se igahinduka, cyane cyane ko n'abategetsi ubwabo kugeza uyu munsi iyi politiki yatangiye mu 2001, turi mu 2019, urabona ko rwose ubwabo nta kintu barageraho gifatitse. Wenda bakunda gukurikira ibigirwa muri ku maradiyo y'u Rwanda, mwumvishe ukuntu Premier Ministre ari ubwe uyobora guverinoma yirwa abwira abayobora yuko tekinike imibare irimo n'iriya y'ubudehe, ndumva nawe ubwo ejo bundi nubwo abivuga gutyo ariko agera akongera akabeshya. Ndumva mu minsi ishize hari aho yigeze kuvuga ngo mu Rwanda ngo abaturage ngo 80% ngo barihaza mu biribwa. Ubwo urumva ko Premier Ministre uvuga ibyo bintu nawe ubwe azi neza ko abeshya. Ubwo rero niba koko agomba gukora abaturage, ibyiza nuko bahindura iyo mikorere yabo. Mperutse no kumva madamu uriya utegeka uyobora ministeri ireba iby'ubuhinzi nawe yavuga ngo umuntu umwe kwirana ngo niwe wenyine ngo ukeneye gufashwa mu biribwa, ngo abandi bose barihagije. Kumva ni ibintu bose bidafite aho bihuriye, nabo ubwabo wagira ngo baba bashaka kwemeza yuko ibyo byose ari ugutekinika. Ubwo rero aho ngaho niho twabasaba ko bagerageza ko bakamenya ko bakorera abaturage atari bo bikorera, ko ibyiza babikora buhoro buhoro ariko bagakora ibintu bifatitse. Urakoze madamu Mukakinani, uvuga uri kudusobanurira uko iriya leta ikora. Hari ubwo ngenge numva uko bavuga nuko bakora n'ibyo, hari ubwo nibaza niba iriya leta iriho ikorera abaturage, ishishikajwe nuko abaturage batera imbere, cyangwa se iyo ikishisho kene barushaho gukena n'abakire bakarushaho gukira. Kuko iyo urebye no mu mikorere yabo ntabwo mwabivuzeho, ariko ni akantu kakunze kugaruka ku kibazo cy'ubudehe, kuko hari abakene bariya bavuga ngo ni abatindi, babaha akazi ngo bajye nko gukora umuhanda cyangwa se bajye gukora aha hantu,
ariko ya mafaranga bagomba kubafashisha akaba ari y'igihembo cyabo. Ariko kubera ko muzi ko mu Rwanda badakunze abakozi, abo bantu bo mu budehe hari ubwo bashobora kuba amezi 3 batarigeze bahembwa kandi bakabaha y'ukwezi kumwe. None se ubwo ngo iyo bigenje gutyo, wa muntu noneho azava mu bukene gute? Koko niba yagiye gukora kariya kazi kandi atazahemberwa, nta nubwo ashobora kujya kwicira inshuro ngo abone icyo kurya avuye gukora ku kazi, nta nubwo ashobora kujya kwihingira mu murima we niba ufite. Ibyo bintu nk'amwe abantu b'abakomiseri bo muri FDI mubona bizagarukira hehe, byagenda gute? Ni ikibazo cya nyuma nagira ngo mudusobanurire. Wenda mbere yuko Rumagiwa wenda na Naomi bagira icyo bavuga, ndagira ngo vuge ku kato cyane. Ni porogaramu mu Rwanda bise VUP. Iyo porogaramu nyine nk'uko Primitive bikomojeho, ngo igamije guha akazi abantu bose batishoboye ngo babone uburyo bava mu bukene, mbese bakabona uburyo bwo kuriha amashuri, bwo kujya kugura ibintu ku isoko. Ariko nk'uko bivuze, aya mafaranga rimwe ntabwo ntibahembwa. Ikindi aya mafaranga agashorwa muri za koperative. Izo koperative zikaba zirimo ari abakozi ba FPR barimo ndetse n'abandi babishoboye. Ayo mafaranga nyine agahera mu izo koperative, abaturage ntagere kubo yaragenewe. Ikindi nuko ayo mafaranga nayo aba ari imfashanyo ivuye hanze, cyane cyane ivuye mu miryango y'abakoranabushake nka USAID n'izindi. Ayo mafaranga akaba nyine arayo yaragenewe abaturage mu kubavuza, mu kuriha amashuri. Ariko rero ugasanga nanone ayo mafaranga nyine yigire mu mifuka y'abategetsi akoreshejwe ibindi. Nako ngako nagira ngo nongereho mbere yuko wenda Rumagiwa akomeza kandi wenda bajya no kumusoza. Urakoze Michel, ndumva ikiganiro kiri gusozwa kubera yuko ngo amagambo ararekwa ntashira. Ibyo twavuga ku budehe ni byinshi cyane kandi hari byinshi umuntu aba yishaka gusobanukirwaho, ariko buriya wenda dushobora kuzategura ikindi kiganiro cyo kuzakomereza aho byari bigeze. Nkaba nagira ngo nsabe umwe mu bakomiseri, yaba Mukakinani cyangwa se yaba Bwana Rumagiwa, gusoza iki kiganiro cy'uyu munsi. Ubwo reka mbifate yenda aranyunganira. Ariko mbere yuko soza nagira ngo mbabwire ikintu kijyanye n'ubusumbu. Rimwe twahoze tuvugaho cyane tuti iriya politike niyo gucamo ibice abanyarwanda, igakiza bamwe igakenesha abatishoboye. Ku mugabane wa Afurika u Rwanda ruza ku mwanya wa 2 mu bintu bijyanye n'ubusumbane hagati y'umukire n'umukene. Igihugu cya mbere ni Afrique du Sud, cya kabiri ni u Rwanda, icya gatatu ni Congo, icya kane ni Seychelles, icya gatanu ni Cameroon. Ibyo ni imibare itangwa n'ibyo bita indice Gini, statisticien, ni indice ikomoka ku mustatisticien w'umutaliyani. Ibyo nkaba narabikuye muri magazine yo muri Maroc yifashishije imibare ya Banki Mondiale. Aho rero mwumve ko ku mwanya wa 2 muri Afurika usumbane bw'abanyarwanda. Nkomeje rero muti mugane ku mwanzuro, ubudehe leta ibushyiraho yari kugira ngo irebe ubwo buyifashe mu kuzahura ubukungu n'imibereho y'abanyarwanda. Ibyo rero ntago byagezweho, ahubwo byabaye intandaro yo gucamo abanyarwanda ibice. Kuvurwa neza, mituweli n'indirimbo gusa ni igicuruzwa leta ikoresha kugira ngo yibonere imfashanyo irebwe neza. Kwihaza mu biribwa, murabizi ko inzara inyuma. Uburezi reka da Kagame ubwo niyo bivugiye vuba haje bundi rwose sinzi intoza yararimo ati umwana arangiza ishuri ukarangiza kwiga utazi no kwandika ibaruwa isaba akazi. Ibyo ni Kagame abyivugiye. Urumva rero afite impamvu yabivuze. Ibindi gutura neza, imiturire myiza iri hehe? Amashanyarazi reka da
amazi meza reka da, umutekano uri he reka da, abantu barasa izuba riva abandi bagakoma amashyi, abandi bazimira ntihagire n'igikurikira. ubuse bya bindi twavugaga yo kuvuga ngo imibereho myiza y'abaturage iri hehe? nkaba navuga rero nti uwo mugambi waguye mu mazi ni baringa yo gukoresha mu busumbane bw'abanyarwanda, ahubwo navuga nti aho gukenesha abantu bamwe bakiza abandi, bareke bafungura amarembo ya demokarasi. FDI n'abandi babyifuza dufashe iriya leta, tuyifashe kugira ngo buri munyarwanda abone ubutegetsi bumubereye, nitubereke ibitagenda babikosore, hanyuma igihe nikigera tuzajye mu matora, hanyuma abaturage bihitiremo ababakwiriye. Iryo tekinike icyo gihe nikigera bizashira, bizarangira, abaturage bazabona abayobozi babakwiriye. Tekinika rero ry'ubudehe ryaguye mu mazi, bashake ubundi buryo budakenesha abaturage bukiza abandi. Nabandeke murakoze, niba ngombwa ubwo ndagira ikindi mvuga bibaye ngombwa. Ariko amasaha aradushiranye, ndumva ubwo wenda Naomi yavuga ijambo rya nyuma ryo gusoza. Nk'uko nabivugaga, amasaha aradushiranye, ariko dushobora kuzategura ikindi kiganiro kugira ngo dukomeze kungurana ibitekerezo ku buryo buriya budehe bukorwa n'icyo bugamije n'icyo bumariye abaturage. Naomi, ubwo ijambo ni ryawe kugira ngo tugende dusezera ku bagumye gutega amatwi iki kiganiro cy'uyu munsi. urakoze Primitive, ntabwo ntinda, ni ukugira ngo nanjye nshimangire ibyo umaze kuvuga. Iki kiganiro dushobora no kugikora amasaha 5 ko hari byinshi byo kuvuga. Ubwo twiteguye ko igihe muzongera kubonera akanya muzaduteguza, natwe tukitegura tukongera tukabiganiraho. Ubundi nagira ngo nshimire abanyamakuru mwadufashije gukora kino kiganiro no gushimira abazatwumva bose. Mugire ibihe byiza, murakoze. Murakoze rero abakunzi ba radiyo y'inkingi, ikiganiro cy'uyu munsi tukaba tukirangirije hano. Nk'uko natangiye mbivuga, ubwo ni ugushimira abakomisi babiri, Bwana Rumagiwa Jean Baptiste na Madamu Mukakirani Naomi. Muri studio mukaba mwari kumwe na Michel Niyibizi na Primitive Mukarwego, wari umukuru muri studio ya radiyo Inkingi. Ubwo naho ubutaha mukomeze kugira umunsi mwiza, ubwo tuzongera kubona na wenda mu cyumweru gitaha.